cyangwa uhitwa na uhitwa nta faturuka akanyanga mu mutaranda kabro ya mara kumurongora mara kumurongora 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 yo ndi gucumita ara ama cyiciga cyakucitwe sabembwe gituma mvuga je andiko basha je wandi ko ntwenge bintu nta musobanuro musigurire ndi nabyo ndi uba gucumise wabije ko mbara muri gusiga nasi bancumise gatatu kubuzutu gatatu kumwoyo ba rero nkubwire wancwiturewe ndakubwira ngo ugabanye kwibamba guzahanga kaje ubwe magana tano nako bitano bitano ndebe ukuntu mbivuga oki kuruza mu mahwawe nuruntu rumeze nk'uruduki wagira ngo nurufuka rurimo imicanga cibirayi bipakiye muri kilo jane nashaka gasabimbwe gufa mukorungana ubunzu wanyereka ahantu bakibyariye nkareba ukuntu casosotsemo kiri kureba uze ngo cyari kibumbye nk'uko nguko akora kuri Q ituru nasanze umwana none ngo wanarya neza ubuguru bwa bagira ngo bamuvugije mu buduha ele mon parankui baramushyushya ubuguru maje gucyuha umuhungu amaje gukuramo nk'amaturu nka veni yaje neza tacumbaje ngo ngwiki haratogose haratokombeye gatu je neje kugerageza byatarenge bitatu basi funga kinywa natahaye inde basi nako yagorana ndibaje kubivuga n'ikimwe no kubikora n'ikindi ose ntugaragaye ntusebye hakumaze iminsi y'ibishimo Sino nese ngo nese mgatumbaje njewe amine trouble rena amine trouble niko nese mvuga ngira nyagasani please god fasha mura muraka kaga muri ritira burinde nese mgatumusuze n'ikindi se reka mbanze njane tuvuta mu modoka tige kumunwa dukora kazi ngo shashirire kangu herekeze twageze ku muhanda wati niki akanyanga mu mutaranda kabro ndebe ukuntu mbivuga ndagukuramo umuhogo ngutereka hari muzehenesko nuka ngikigunda gusa
Baramushyushya ubuguru maze gucyuha umuhungu amaje gukuramo nk'amaturu nka veni arabaramuhaza neza tacumbaje ngo ngwiki haratogose haratokombeye akanyanga mu mutaranda kabro kindi kintu cy'abantu bari kuza ngo bamanaginga bahanzi ariko se uruka uruka fatuhitwa uruka ntafatuhitwa hello hi umeze ute meze neza witwa nde muzirankone muzirankone yego ko witwa neza wakoze okay njenge kukubaza ikibazo ubundi nsubize narebe ngugurije ibumbi bitanu perezida akuguriza bitanu wowe ubwawe usuguramo inkweto y'ibihumbi 970 yego hasigaye 300 mwaye 300 bakugaruriye uravuze ati kugira ngo abanye deni ndimo medi na president reka medi muhereze ijana na president muhereze ijana usigarane nawe ijana ubwo njye uramusigaye mangaye nge nge nyine wewe nenda wamusigaye 490 na president musigayemo 490 490 490 kabiri ni kangahe 490 ayanje nayo na ya president ubwo nangahe 490 na amafaranga 980 nuteranye na ryaje ryawe wasigaranye bibe 990 ijana rigiye umutekerezo no korinda ye uziko ndibuze waitonze ntabwo mbyemera none se reka mubwire weho ndaguhaye ijana se byo na perezida muhijana musigayemo 490 nawe musigaramo 490 ubwo yange na perezida kandi ijana ndifite cyangwa ibyo twariteranyijeho cyagiye ntabwo turariteranyaho 490 490 ni 980 nuteranyaho rya jana ryawe 990 irindi jana riri nzarigura mvelope yo gutwara inkweto ririhe nyine riri naribuze nyine tawe ugiye kuryama